nabitunganyije. ndagushaka. Mbona usigaye usa neza. Muri neza gute ego. Koko, urasa neza mukobwa wanje. Ya, maze nago wambonye. Ngirongeye bakugamuka kubereye. Wabonye. Jahari yamureye mukobwa. Jahari yamureye. Nago se wambonye. Cyane ntabwo ndi kukureba neza. Mwana usigaye usa neza no kuri. Ecara hari cyane mwana yanjye. Jahari musangire. Cyusa sariye. Cyusa nawe araje mukanya. Charmanso mwakaje. Kibazo. Kweli. Soma kuri aka kaje kanjye. Mwana arakumva muri iyi minsi ushaka kwitaho. Ndashaka kukwitaho nokuri. Sibyo? Yewe yari yanakoze cyane mama. Oya. Oya. Reka nguhe. Rebe ko wagira kamera iyi minsi ndabona usa neza. Kubona tutubona atatwereje mu Rwanda kana ibintu bigiye kumvuna kweli ngo twohereze ntabwo ndi kubona ko kubuse yamemukira gusa ariko ndaje mpamagara neza twatwereje ariko ndagutuma ko birida bishoboka gute ko nshobora guhomba miliyoni 2 mu minsi 3 wapi kabisa kara gakoze kanje rero nako sinzi rwose kugira ngo nzigarure kumbona bivunanye gusa ndarengesha inama mama n'amva yenda reka mpamagare cyose ndabona yatinze mama uhamagara n'ikibazo cyusa kana mami ngino hano ndagushaka okay ndaje tunari bari ndasoje kanze ndaje nta kibazo kanze kanitabe mami ndikina cakira ndaza kudusubiramo nta kibazo gusa Gamakeye bimaze ko mami naramutse naramutse nawe ngigira yibaguka kaguruka ndanze ndote kwitwa mu gitondo twamara dusa neza namenye
nariye wiyicariye hari sigera amagariye baruri he yego mbacaka rero aka gafuruwe kado ko ariko yisema ni kukunda ako ndabona sinzi ariko kadogo nako bina mwanaguye neza bisemeza mami wacu riba kumugasa sura kabisa oya uko nguko zazanya amabara ntago ari uko zisa nabi ikibazo kanimwe kaje nice kadresi wakamukunda ndakazi mama mareke mama ndakazi mama araka nchako kubwira mami ndabona usa neza muri iki gitondo shaka igira toki ako deba wowe ko mbona mami ndabona usa neza muri iki gitondo ndabona rwose musa neza ahubwo cheers ku bwa business yanjye kubera imana kwi se kumbona kwene kwene tumwira atva mami urabizi ko tunakundana mami mami mvambira kana kama chiko mami kwene mureke mvambira kana kama chiko wende mwihore mimi sinzi ko niko nayigeze uzuga business kanje garo kuzamuka ariko tuntu ko tubazo turi kuzama nshaka kuzakubwira mwari tuntu nshaka kuzamfasha nyene turi kuzana mu gitondo ngene narindi mabuja agwamagaye ase kado imeze bite boss moto bura umeze neza akira nawe gifata gafure wariko kado waramutse uti namutse neza n'abantu ariko komera boss umeze neza fata n'agafure dore ngera kagira imana n'amapanga we karande abe kwimyaka mami doga jya gusetsa muri yacimisha manze nitawe telefone ndaje okay mama baguko ngire nama twatu kuro nanjye mujye munumira kumeza rwose ucya ni mu bisigaza mumbwira umusanzu wanjye nawe ubaha nta kibazo rwose Ariko icyo kibazo muri iki gitondo nabigize nabi ese kwi kumuna bigize nabi muri iki gitondo babaye amaze kiri kubona muri iminsi banze ufite agasherari gasore kagutesheje umutwe ndamuzi ese bigize ibiki muko asubundi byo ntabwo bikubereye mwana asubundi cyusa ejo bundi nakubonye hehe mbona ese birasi ibisanzwe ni ibisanzwe ntacyo twabwiza se rero agiye gukora bizwi ni ibisanzwe of course bwiza dusanzwe tuvugana biraho waketse iki se ako goye bagiye ahantu haguko kwinda byumva yego kandi ujya mu mure na bwiza ni wowe waduhuje so byibuka gusa n'inshuti yanjye bisanzwe nabirenga kandi urabizi ndakubaha muvanda ndakeka ibindi ase ni wiki bikuri mundi udatobora ngo umbwire kimamo nagira ngo hari ikintu ushaka kuvuga ariko ntutobore ngo umbwire ko nyine wirengagije aho nagukoye oya ntabwo nabyirengagiza mama ni ukuri pe warabyirengagije ndetse cyane oya reka mubwire kwini reka mubwize ukuri nyuma ya cya gihe duhura na bwiza nawe bwiza yaramamagaye hamwe bashaka kujya kumusura nta nubwo abona ari mazi gusa nagiyeyo icyo gihe wabonye nyine ndi kuvayo ndi kumwe nabo nerekeje gusa biriya ni ibisanzwe nta kiri hagati yanjye nabo ese ubundi kubera icyo wabimbarije ni nta kibazo kiri hagati yanjye erega ndakubaha ese ufite ikihe kibazo pe ese kutatubara ngo uvuge ngo nambwire ese ibyo bimaze iki tubiri basubwire aho kugira ngo ujye buri munsi nose basi none kuvugana na bwiza nakubwiye ko nta kintu cyabonye gikeneye ariko bibaye ngombwa nabwo wanamuvugisha Simana kugaragaza abantu bose uko ugiye uhisuka hahita habemo ikindi kiganiro ko mbona utishimye ngiye kwitegura bigira no mu kazi ko mbona utishimye shusho twambwiye ikibazo ufite kuki mutariye tunakonje